zizadufasha ko tuzazikuraho ifumbire tukajya tuyifumbiza zikaduha no kutworoza zikatworoza twamara kwiyoroza abanyamuryango tukoroza n'abatuye mu mudugudu. Mu buhinzi nta fumbire twagiraga twari tubereye aho none tuza mu ifumbire tuzajya tuyikoresha mu buryo bwose umusaruro. Bizatworohera abafite ubumuga barembye cyane tuzajya tubohereza abana udafite umwana afite umwuzukuru n'umwuzukuruza. Nshimari kose duhaye izi ngufu.